ndagusuhuje nguhaye ikaze wowe udahwema kudukurikira hano kuri Mbabazi TV. Hanyuma ndagira ngo umubwire akantu kamwe nize cyangwa se nanjye abantu bankopeje kakamfasha mu buzima. Buriya ujya ubona ko umwana ajya avukana umusatsi uje mu maso. Umusatsi iyo uje mu maso ukawubona ukimara kumubyara nk'umubyeyi ukabifata nk'ibisanzwe, warabizi ko uwo musatsi umwana ukurana gutyo. Mu by'ukuri wakagombye kuba hari icyo wakabaye waramufashije nk'umubyeyi we, ariko kubera ko utabizi bikarangira gutyo. Uzabona abana bamwe bafite uruhanga rwiza rusa neza, ariko umubebe wawe ushiduke uko akura umusatsi uza imbere. Bamwe bajya bagira ngo niko umuntu yakagombye kuba ameze, abandi bajya bagira ngo biterwa no kuba ngo baramuconze ngo ibiki n'ibiki. Oya, akenshi bipfira mu buhinji. Iyi video rero ndagira ngo nkwereke impamvu ituma ibyo byose bibaho ndetse n'ukuntu wabikemura. Are you ready guys? Hanyuma rero niba uri mushyashya ndashaka ko ukora subscribe kuri YouTube channel yanjye kugira ngo igere kure hashoboka kandi dufashe abantu muri ubu buzima bitewe n'inyigisho dutambutse. Hari abamama bashyashya, wowe niba waragiriwe amahirwe ukabyigishwa na nyogokuru wawe, ukabyigishwa na mama wawe. Hari abamama barimo kubyara either nta mama we afite nta nyirakuru ntaki, hanyuma bikamugora. Wowe rero nguhaye ikaze tubane muri iyi video. Ndagukunda nanjye unkunde tubane kugeza iyi video irangiye. Abamama bashyashya by'umwihariko mbahaye ikaze muri iki kiganiro, ni mwebwe kireba cyane. Kadutangire tureba rero impamvu ituma umwana avukana umusatsi ndetse n'ukuntu wamufasha kubikemura hakiri kare kugira ngo ejo atazavuga ati ngiye kukimama atabinkoreye. So ubundi rero iyo umwana avutse cyangwa se iyo ukimara kubyara kwa muganga, akenshi uduhinja twose ntabwo tuba dufite uruhanga cyangwa se amasoso. Uduhinja twose innocent tuba dusa, usanga buri mwana wese afite umusatsi uje mu maso. Ibyo biri nomo, ahubwo uburyo tubihandoringa nibwo buza gutuma umwana birangiza agize amasoso cyangwa se agize uruhanga. Ni ukuvuga ngo niba ubyaye umwana, igihe cyo gutangira kumwoza mu mutwe cyangwa se gukanda umutwe n'ibindi bice ibintu nk'ibyo ngibyo, ugomba kumenya neza yuko umusatsi w'umwana icyerekezo uba urimo ni ukuza imbere. Uba uje imbere gutya wose, ntabwo uba ureba inyuma. Ibyo ni ibisanzwe, niko umwana wese avuka. Nta mwana upfa kuvuka ngo afite amasoso ngo uruhanga ngo iki. Oya, umwana wese ugomba kumenya ko avuka umusatsi uje imbere. Hanyuma rero ikindi ugomba kumenya kibitera ni uko umwana umusatsi we akenshi uba woroshye ku buryo niyo wogeje ureba imbere. Ikindi cya gatatu, umwana iyo akuze cyangwa se yatangiye kugira amezi 6 ukamwogoshesha, iyo batangiye kumwogosha bakamuconga, nabwo umusatsi bishobora gutuma uza imbere. Izo mpamvu 3 ubundi nizo zituma abana bamwe bagira uruhanga abandi ntibarugire. Hanyuma rero ibyo byose hari uburyo bwo kubyirinda kugira ngo wa mwana azakura afite uruhanga. Ariko murabona iyo umuntu afite uruhanga ukuntu asa neza. Uzi uyu mwana atangiye gufata kembe arimo arwana no kwiyogosha udusatsi tw'imbere twose kugira ngo agire uruhanga, cyangwa ukabona umwana ari gusuka umusatsi ukaza ugatangirira hano, abandi umusatsi basuka ewana ukabona barasa neza. Biriya bintu birababaza. Hanyuma rero reka turebe ukuntu wabikemura. Ukimara kubyara umwana wawe, wamuvunikiye bamuguhaye kwa muganga, nabyo ntabwo byoroshye. Ikintu cya mbere ukora, ufata gahunda y'uko ugiye kujya woza umwana umusatsi we usubira inyuma mu gihe kingana n'imyaka byibuze 2, kuko abana benshi bagira imyaka 2 bacyuhagirwa. Imyaka 2 nibwo umusatsi w'umwana uba utangiye gukomera. Gahunda ni ukuwerekeza mu cyerekezo uterekeragamo. Niba wazaga gutya, wowe utangira kuwurebesha inyuma bitewe n'ukuntu ushaka ko umwana imbere hano hazaza ewana vraiment ubona ko nta musatsi ugera hano. Utangira gusunika kuko uzanabicunge
aba afite umusatsi utangiriyemo nk'aha, ariko utwo twoya nitwo tuba tuje tukagira nk'aha ngaha. Rero wowe icyo ukora nk'umubyeyi utangira gusubiza umusatsi muri cya cyerekezo cy'inyuma, ntabwo umusatsi uwusubiza mu cyerekezo urimo, uwujyana inyuma. Umwana birangira agize umusatsi mwiza. Hanyuma abantu mujya mumbwira ngo voice yanjye ngo iba ari ntoya, nta tubaraga muri iyi minsi, ni ukumvuga mu byihanganire, mujye mwongeza cyane. Ni ukuvuga ngo rero jya ufata uwo umusatsi w'umwana usubiza inyuma. Bababyeyi muba mufite abakozi, mufata abana mukabaha abakozi cyangwa abandi bantu ngo babuhagirire, byibuze bitangiye ku mezi 6, nabwo umuntu umugufashije umubwira ukuntu agomba kumwoza. Utwo ni utunama abantu bakura ahantu tutari kuri social media na hehe, ariko njyewe natubazaniye. Utuntu nk'utu nitwo ngiye kujya mbabwira. Ntuzashiduke ubona umwana wawe areba atya agasatsi karaha kandi hano. Biriya bintu niko bigenda. Nzanababwira n'ibindi byinshi bitandukanye muri video z'ubutaha bitewe n'ukuntu iyi ngiyi mwayikunze, ariko banza icyo cyose ugikore. Niba ufite sister wawe, niba ufite mama wawe, niba ufite umuvandimwe, niba ufite umuturanyi ukabona yabyaye, nyabona iki kintu kimusobanurire. That's why rero habaho culture cyangwa se umuco cyangwa se ibintu bya kera tukabigaya, ariko birafasha. Aba babyeyi abantu bari bazi kwicara bakatwuhagira neza, imisatsi bakayisubiza inyuma. Izo ni inama baduha kandi ugasanga zirakora. Ntugatume umukozi afata umwana wawe ngo umusatsi awuzane imbere, nyabona byibuze mumuhe ku mezi 6, cyangwa se bamwuhagire umureba, uvuga uti no, umusatsi usubiza inyuma. Niba nta n'akabaraga ufite, banza umwiyuhagirire umutwe, umusatsi uwujyane inyuma ukanda, hanyuma nurangiza umumuhereza uti ahandi hose hamuhagire. Sibyo guys? Ndabakunda, nagarutse tugiye kubana noneho umunsi ku wundi, video ku yindi. Niba rero nkunda supportinga mu buryo bwo kunshyigikira, umpa subscribe, like, comment n'ibindi byinshi muzi bikorerwa hano kuri YouTube, hanyuma kuri TikTok ndahari nabwo, ugende ukande ku gatima n'ibindi byose. Ndabakunda, Imana ibagire neza, nawe utaha mu zindi video. Bye bye.